No! Ariko se mwana, umuye mu bantu mbwira ngo ugiye kunyereka ntunure amafaranga, none se buriya ari hehe? Ukaba wicuza umuntu hariya, ndayatora he? Ngiye kumukubita ku buryo azicuza icyatumye umurema, nawe ku buryo wakinuba icyatumye umurema. Nze nkwereke. Ariko se ubundi arakubaha? Oya. Mbonaga umuntu utubaha Imana asaga aba yicaye imbere yanjye. None se basi aragukorera? Oya. Ko nakagukorera, noneho uriya ndamwishe tu, birarangiye. Niko sha, ukorera Imana ni ukubera ko udakorera Imana. None se kuki wicaye ahangaha narakotora amafaranga yampereze? Niko sha, hano uje kuhareba iki? Nje kuhareba iki? Uje kuhareba iki? Wari uri kumbaza ngo hano nje kuhareba iki, nje kuhareba iki? Hano nari kuhatora amafaranga, urayampa cyangwa ntabwo yampa? Kuko twasezeranye n'Imana kandi ayahatora, urayampa cyangwa ntayampa? Niko sha, hano hari ibinombe cyangwa hari koperative? Akosesha kujya ugira ubusutwa n'uru rutwe rungana gutyo, uri gushaka kumbwira ngo amafaranga yanjye yararaha, ndayakura? Nakubwiye ati ngo hano hari ibinombe Imana cyangwa ntabwo ibeshya, hari niyo koperative. Imana si ibeshya, yambwiye ngo hano hari amafaranga ndi butore. Nayo mafaranga. Yampereze cyangwa? Nayo. Haguruka aha. Mpaguruka nza kureba iki? Ntabwo hahaguruka, haguruka aha. Kunegetse ni Ariko se ushaka ko nkuvuna? Ariko ngewe narumera nuku nukuri kwimana kuko unegetse. Ngiye kubara gatatu bamereje amafaranga yanjye. Bikabirize sha, bikabirize. Ndanabara nakureba, rimwe, kabiri.